Hanyuma ahatari urugamba, ahatari intambara, ubutwari bwiza nanone ni ukuba inyangamugayo, imfura, icyitegererezo, haba mu kazi ukora n'ahandi hose, mu ishuri ukaba umuhanga, ibyo ubamo byose bikaba ibintu by'icyitegererezo bigaragaza ko ukomoka iwabo w'abantu. Iwabo w'abantu ni hehe wundi kuri wowe? Iwabo w'abantu ni mu Rwanda. Iwabo w'abantu ni wese, iwabo w'abantu nakubwira se ngo ni hano muri Amerika? Ntabwo ari hano muri Amerika, ni mu mahanga. Iwacu niho navuga ko ari iwabo w'abantu. Tugakomeza rero, tukerekana ko iwabo w'abantu haba umuco. Ese yirirwa ahandi igataha i Rwanda, cyangwa yirirwa ahandi igataha u Rwanda? Wowe ubyumva ute? Yirirwa ahandi igataha i Rwanda, cyangwa yirirwa ahandi igataha i Rwanda? Kino ni Ikinyarwanda, Ikinyarwanda dukunda gisoza kibaza ibibazo mu Kinyarwanda. Imana yirirwa ahandi igataha i Rwanda, cyangwa yirirwa ahandi igataha i Rwanda? Wowe ubyumva ute? Oya, njyewe icyo ngicyo ntabwo kwa kundi.